What's up, guys? Nongeye kubaha ikaze, nongeye kugusuhuza wakomeje gukora subscribe kuri Mr. Emmy. Icyo usabwa wowe, kora subscribe, ukore comment, ukore sharing, ubundi twimanukire ku makuru ya showbiz, tumanuke kuri entertainment, twimanukire kuri comedy show, ubundi twigendere. Uyu muntu wa muhungu wanyu King Illa, ushobora no kumurikira kuri Instagram yanjye banyita Mr. Emmy Official, cyangwa se kuri Facebook, ahantu hose mba mari kandi mbabereye igihe. Reka dutangire na comedy yacu uno munsi. Uyu munsi tugaruke twebwe hano mu Rwanda. Hari ibintu bimwe biratangaza abantu, hari ibintu bimwe biraba bigasetsa abantu. Gahunda Leta y'u Rwanda yaciye umuco wo gusabiriza, ariko biratangaje kubona abantu tufatiraho urugero, abantu b'ibyamamare, abantu b'abasitari, aribo bakora uwo muco wo gusabiriza. Ese ntimubazi abantu basabiriza? So cyakoza uragasabirize ufite ubumuga bwo kutabona, ufite ubumuga bwo kutagenda, aho birumvikana. Ariko se kubona umuntu w'icyamamare wagafashe asabiriza, urumva ibyo bintu bitaba bisebetse? Reka mbahe nk'urugero. Hari icyamamare cyitwa Rocky, Rocky Kiboma, asobanura filimi. By the way, ambabaye, Rocky arasabiriza. Buriya niwe muntu wa mbere muri iki gihugu usabiriza. Uzi iyo asobanura filimi, aritora akajya ko aravuze: "Njye birambabaza iyo mbona views filimi yanjye ibifite, nareba n'abasubscribers mfite nkabona ntibihura." Mwambabariye mugakora subscribe ko zidashira, byabatwara iki? By the way, ntekereza ngo ibaze nka buriya Rocky yaza ko yaravutse ariko inzara bita Ruzagayura, yari kuzajya ajya ibwami agiye gusabiriza, yareba ibiryo bihari ukuntu bisa akavuga: "Mwambabariye mukampa uturyo dukenya, iyo ndebye ibiryo mufite n'inzara numva mfite, mba numva bidahuye." So gusa si ibyo gusa, hari ibindi bintu byateye bimeze nka virusi ku bahemusi. Abahemusi muri byagenze gute? Abahemusi, ujya kubona MC, ukajya yagiye nko mu kirori runaka, bafite ijambo rimwe bose bahuriyeho ritajya rihinduka. Aratangira: "Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony." Noneho ibaze, reka mbahe nk'urugero nka Lucky, nka MC Lucky. MC Lucky, ibaze noneho ariko kwemusinga yagize nk'amahirwe. Murabizi abantu bemezera Bible, tuzajya mu ijuru, by the way. Rero noneho Lucky ari kwemusinga mu ijuru, bamuhaye ikirori, ari kucyemusinga, yakira abantu baje mu ijuru, agahita atangira: "Ladies and gentlemen, welcome to the heaven." Noneho nka Petero, ari we master plan w'abantu bari mu ijuru, agahita amubwira: "Ase nkawe Lucky, ibyo izo mvugo zanyu ko ari izo hasi, kandi zo mu isi, mu ijuru tuzabikora?" Ubwo rwego. So icyo ngusaba we, umaze kuri subscribe, ubundi ukurikire twimanukire ewana. Akanze.